ubwo narindi mu ntembera nahuye naka kantu kantera gutangara gatuma seka kajyanye n'iki rero urebye ni umuntu warimo yiganiriza ku giti cye mu ntekerezo yabonye amafaranga ni noti ya 5 arangije aravuga ngo mu busanzwe imfura zihurira zirahura zigasabana ariko wowe sinzi icyo dupfa nuko uruzandabure ikosa nakoze basi ni camande niho kubwira amafaranga cyase gutuka amafaranga ati mu busanzwe imfura zirahura zigasabana ariko wowe sinzi icyo dupfa nuko uruzandabure ikosa nakoze basi ndyicuze nubwo kenshi na kenshi arakantu gatangaje ariko hari somo rikomeye cyane gakwiye kuba kadusibye iryo somo rijyanye n'iki rero iri somo rivuze ko tutaramenya kubana neza n'amafaranga dukwiye kumenya kubana n'amafaranga dukwiye kuba inshuti n'amafaranga dukwiye kubaho mu buzima bufite isomo rikomeye rijyanye n'ikoreshwa ry'amafaranga kenshi na kenshi uzasanga umuntu akora amafaranga akayakurira mu gihe kinini cyane ariko mu kuyatakaza akayatakaza mu gihe gito ni isomo rikomeye ni isomo ryo kumenya ibyo dusohora n'ibyo twinjiza no mu gihe twabyinjije no mu gihe twabisohoye kugira ngo tubashe kubaho neza nubwo ari akantu gatangaje nubwo ari akantu riba ukabona ko nta kintu kamaze ariko karimo isomo rikomeye kwiga kubana n'amafaranga kwiga kubaho mu mafaranga kwiga kumenya ko nubwo yakoreye wayakoye bikugoye kayageraho ubize icyuya kenshi na kenshi uzasanga umuntu yari umukire ariko usange akennye mu gihe gito cyane rero bakunze kumva official ni isomo ritoroshye ni isomo nifuza kuzongera kugaruka ho rijyanye n'ikoreshwa ry'amafaranga ni isomo kugeza n'uyu munsi wa none abantu batarasobanukirwa ntabwo baramenya kubana n'amafaranga ntabwo baramenya usanga umuntu agiye yenda dufatire ku kigero cyoroshye cyane uzasanga umuntu mu buzima bwe ari umuyede umuyede niwe umuntu we nafashe ukora amafaranga ari hasi bye kandi akora amafaranga menshi akore icyatanu cyangwa se ibihumbi bibiri akorera ibihumbi hafi 30-40 ariko najya kuyanywera yanywera ijoro rimwe atangire kuyaryamo imyenda atarayabona rero ni isomo rikomeye cyane ukwiye kumenya mu buzima ukamenya kubana n'amafaranga ukamenya ko amafaranga uyabona tuyabona tuyabize icyuya tukayatakaza icyuya kitabize tuke tuyatakaza mu bintu by'agaciro mu bintu by'ingirakamaro mu bintu byubaka mu bintu bikora ibikorwa birambye kurenza uko tuyatakaza mu nzoga no mu bindi bitandukanye noneho ya amafaranga utakaje mu nzoga akaba ari amafaranga wayuruhiye akuya kunzo kumba ufusho rero aka ni akantu k'ubwenge k'inyurabwenge nifuza kubasangiza mwukabyaramwe mumenye kubana n'amafaranga mugire inshuti amafaranga burya kenshi na kenshi inshuti y'amagara ni wa muntu kuba hafi amafaranga n'ababe hafi amafaranga n'abafasha mu buzima bwanyu ariko amafaranga yikubera umwanzi ni akantu gatangaje k'inyurabwenge ariko kari mu bwenge rero bakunze kumva ufusho mwige kubana n'amafaranga n'umuntu urebye yabwiraga inote ya 5 akayibwira ngo mu busanzwe imfura zirahura zigasabana ariko wowe sinzi icyo dupfa n'ukuri uzandabura ikosa nakoze basi ni camande nkawe yavuze ngo uzaze tuganire nkumenye bya nyawe menye kubana nawe akunze kumva ufusho rero reka ncumbikira aha shimire wakanze subscribe like comment share shimire udahwema kudukurikira ku biganiro byacu bitandukanye kuduha ibitekerezo bitandukanye shimire abantu bose kuri uyu munsi wa none tumaze kumenyana kubera YouTube channel yanjye kubera kubanyuzwe n'ibiganiro tubaha rero harimo Steven harimo Alexi harimo Anastase harimo Baptiste harimo Benadi harimo Bonaventure harimo Claude Rubavu, Clementine, Damasen, Daniel, Donata Nyabihu, Elise, Emelance, Emi, Emi Wakabiri, Eric Rwamagala, Esidoni, Fabrice Foster, Flaha, Gaston Onole, Inosa, Aizo, Chanya, Changwasa, Isaac, Jean Damasen, Joseph, Joshua, Giste, Nundi Mugabo muri Kenya ntibuka amazina ye, Shimile Inosa twamenyenye bwa mbere Shimile Juvenal Pacifique Malipol Moses Muhoza Nelson Sengimana Omega Boy Legine Wela
Lehema, Elemi, Rurangirwa n'abandi benshi cyane ngiye kubavuga rwose nabararamo. Harimo uwitwa Vincent, Valence, Shadia, Samuel. Aba bose ni abantu twagiye tumenyana cyane cyane kuri Homemade. Homemade nabonye ko zikunzwe, ndabashimira cyane ku nkunga imuhora mudutera. Shimwe waguze protokoli yacu yo gukora amasabune. Ni protokoli igura 5,000 iri mu buryo butandukanye bwo gukora amajiri, pomade, shampoo, liquid soap. Ni dokima imwe nifuza kuyikuramo ibya mirenge, ni dokima imwe nyitangira 5,000. Ubusanzwe nakwiye kuba nyigurisha nk'100,000, ariko naravuze ngo reka mfashe guhindura isi, mfashe guha isi ikintu abantu bashoboye cyangwa se abantu bakora, shakira abantu akazi. Wenda ku munsi umwe hari igihe tuzahura tuganiye barateye imbere, hari ikintu bagezeho. Rero bakunze kumva official, reka ncumbikira aha, ariko babwire ko nazanye indi programme nshyashya yo kubatembereza isi dutuye. Ha, ninzanya nza nkababwira itandukano riri hagati y'ikintu n'ikindi, inyamaswa n'iyindi. Yani ibintu nabonye nabyo abantu tutaramenya. Umuntu aramubwira ngo urutarangwe, urusamagwe, ingwe cyangwa se ngo jaguar, leopard, ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko ugasanga umuntu ntabizi, ntazi kubitandukanya. Arabirebye kuri video arashidikanya. Kenshi na kenshi icyo duharanira kumva cyangwa se kureba ibintu dusobanukiwe, tugasigare mu rungabangabo. Hasta la vista. Kaducumbikira, dusimire bakanye subscribe, like, comment, share. Dushimire udahwema kudukurikira no kuduha ibitekerezo bitandukanye. Dushimire urutonde rurerure rw'abantu bamaze kumva ibitekerezo. Nantu bifuze kubana natwe, gukorana natwe mu buryo bwose bushoboka, mu nzira zose zishoboka. Dushimire Vanessa i Burundi, ni umuntu wacu nawe. Hasta la vista.